Ganga Matovu Limited inzobere mu buvuzi gakondo niwe wenyine wagufasha mu kuvura ndetse no gusuzuma indwara zikurikira: inzoka, igifu, amarozi, umwijima, ibyinyo, amahumane, uburemba ndetse n'inyatsi. Ikindi kandi agufitiye amakara, ibumba, erayo, sezamu, amavuta y'intara, amavuta y'inka, intare y'irungu, umukororombi, inkuri, uburera abana ndetse n'ibindi byinshi cyane. Tugane tugufashe kuko dukorera mu Nyakabanda ruguru gato ya Green Corner, cyangwa se duhamagara kuri telefone zacu 0782 42 86 6, cyangwa se 0794 5487. Ikindi kandi tubafitiye massage, cyane ko dufite n'icyuma gipima indwara zose zo mu mubiri. Mutugane tubafashe kuko amagara mazima nibwo buzima. Muganga Matovu wajuri igisubizo. Mbese inzozi zahinduka impamo, rimwe na rimwe bijya byanga, ariko hari igihe zibukuri, bamwe bakeka ko ari ibisasi. Gusa siko mbibona kuko sinye waremewe. Ndababara kuko nanjye ndi umuntu, kandi ndakunda, nahuye na byinshi mu nzozi. N'ukuri mbuze uko mbisobanura, gusa nabyise ibara ry'urukundo. Iri ni ibara, ibara ry'urukundo. Iri ni ibara, ibara ry'urukundo. Iri ni ibara, ibara ry'urukundo. N'amafaranga cyangwa inzu or whatever. Sawa. Ibyo muravuga ngiye ntabwo ndi kubyumva. Sinzi birimo biranyura, sindi kurota cyangwa. Reka mbishyire mu rurimi wumva. N'amafaranga nzaguha, nta nzu, nta modoka, turacyari kumwe, ntaho uzajya, ntaho nzajya, sibyo? Reguli grand frère ntiwandeze se? Ndacyakeneye ko ukomeza kunderera kandi biracyaza. Umuribeshya, uri kwibeshya kandi cyane. Bro, ndabizi ko nta na rimwe nshobora kuzahangana nawe ngo ngutsinde ingufu ku ngufu. I know. Ariko ikintu kiryoshye, ibuye ryagaragaye ntibarikisha isuka. Ndakuzi, nzi intege nke zawe, nzi intege nke zawe, nzi intege nke zawe. Sindikubwiye gatatu. Wowe utekereza ko nakuzi? Eh? Utekereza ko ibintu murakora bizarangira gutya gusa? Oya. Ntabwo bizarangira gutya gusa. Wibeshye. Uzi impamvu utazarangira gutya gusa se? Uracyafite imbaraga zo kumwenyura. Uzarira nk'agahinja. Wibeshye. Uzaboroga. Mama! Tuzareba. Mama! Ntiwavuze akunzi? Mama! Ntiwavuze akunzi? Noneho, reka nkubwire inkuru ya nyayo. Ntabwo nzi. Mama! Reka turebe. Njyewe nawe ndakurusha imyaka icumi. None ariko ubugabo se n'impamvu nakureze ndakurusha imyaka icumi. Ubugabo se ubutumbirega nyuma yuko njye mvuka haciyeho imyaka icumi ubona kuvuka nyuma y'imyaka mike cyane. Uzi ko ari byo? Dede barapfuye. Uzi ko ari byo? Nyuma y'imyaka mike cyane umukecuru aragiye. Uzi ko ari byo? Reka turebe ibintu. Nagushyiraga mu mugongo. Reka turebe ibintu. Reka twibukiranye ibintu. Uretse imyaka. Uretse imyaka. Ariko wowe ntabwo nzi. Simbizi birashoboka. Ariko icyo nzi, Kivumvuri nzi. Andusha imyaka icumi. Harya burandusha amafaranga ra? Amafaranga? Ese andusha ubwenge? Yibuze se andusha umubare w'abana? Amafaranga ni imibare. Ejo bundi iyo mibare nari nyifite irenze. Sibyo? Ariko uyasubiye inyuma. Ni ukuvuga ngo ubeshye. Ariko izadaboringa. Ugisigaranye n'imyaka gusa. Vuba. Izadaboringa vuba aha. Icyo usigaranye n'imyaka. Kandi from you. Ni ukuvuga ngo ugisigaranye n'imyaka gusa.
Yakuye he? Ni imyaka gusa niyo sigaranye. No, ntabwo zice igitekerezo cyanjye, ntuzi umutwe wanjye. Nayije ngira ngo tuganire nk'abavandimwe like a brotherhood. Ariko wowe ntago ari kubizanyemo. Umurazana ibintu bimeze nk'ubunyamaswa. Ubunyamaswa? Eh. Njewe ndi inyamaswa monster. Yes. Kureza wowe. Cyane. Inshuro. Cyane. Njende n'umugabo ntabwo ndi inyamaswa. Bishoboka ariko ari cy'umugore wawe yambonyemo. Oya, uri bibeshye. Iriya hall is the same. Ndayikurekera nkashaka izindi hall. Okay. You asshole. Okay, nta kibazo. Mari. Marita. Guna. Konkre kuchiru mwana mubi. Kute. Kuchiru wanshuti. Kute. Kuchiru wa muje na karide. Kutasi tukai tukai huka njiko ujia kuyendo kumuja mafaranga. Uziko mwite. What? Mwite nda ya karide. Kandi ya rangi yangu. Nda mishire kuri mari. Mwibuja bie. Wabutando sheni he. Mwibuja bie. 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 Urakubwiye inda nyishyire kuri mari umuntu agutera inda akubwira ngo uyu mubano wishyire ku wundi muntu none ko ariko yanegetse gusa nimeje mupango gute ibi byose ni wowe ibizi Karegeya arimo arangaraguza agati kubera wowe umutungo wanjye yarabigaruriye amamodoka yanjye arahatwara inzu aratwara umwana wanjye aramutwara uwo nari ko ari umwana wanjye igikundiro cyane kumbe washyano we akubumva udafite n'isoni kuba uri n'imbere yanjye kunci nyuma kwe uriya kira kinyenda urabona gifite cyo gifite izi imbaraga zizanjye ese kwavugana nabonaga avuga ko harimo n'irupfu kamera ati ashobora no kukwica cyangwa kwica n'abana se cyangwa uhitamo kuramira ubuzima uhitamo kumwereka ukuri kwawe nk'ubu utarakoshije ibintu n'imitungo byo nta ruhare nagizemo kugira ngo abitware byibuze iyo akaba yatwaye imitungo yose agatwara ibiki byose ariko byibuze ntatware wowe nta kuntware yaragutwaye ufite umugore nubwo afite umugore nase ntabwo umwabyaranye koko aho njye naciye kiyo kinyendaro gifite imyaka ndushe imyaka icumi ayanditseho se ni amaraso yanjye ni adeni yanjye uranavuga n'amagambo ameze nk'umuntu kutiga ni ikibazo gikomeye cyane buriya uza kuva iwanyu muri kiriya cyaro cy'iwanyu ukaza warize byibuze ni ukuvuga ko ushakaga kungurisha none gute ariko maya ubungubu neza uranze nawe ugiye mu muryango w'abicanyi
Iki? Ya. Kwa karijya nabice. Tikanze. Yabuze ko rubishe umugore w'Ivan. Ntabuze ko rubishe Brian. Tambwi. Nibo bishe Brian kwa karijya. Hey, apuye noneho ngo ninjye ukurikira nyine yaberwa impamvu yambwiye ngo indanye ngereke kuri Mariyo gusa ariko ibyo bigira ikibazo indi ugomba umubwire ko ariye kandi agomba kwiyemera Mariyo nawe karegeye undi niye agomba yemeye Nzika bari kubyikuraho. Nina nanjye byancanze. Bya kugufasha kumenya gusobanukirwa. Ho, ubundi wajya kuva iwanyu. Ubundi na hari umuyaya muzima ubaho nawe. Kukivumbuno kanyita umuyaya. Jada, kapfuna umuheto. Eh? Ewe. Nuko umva. Ubundi meze nabi meze nkaho ndi mayibobo ndimo ndacyurirwa ko meze nkaho ndi imbobo ndacyurirwa kuba mayibobo nari ntunze aba miliyoni ubundi kwibaza n'uburyo nasubira iburayi byaraye no gusubira iburayi byaranze Ekamugire na uriga n'ubwenda nange ndenganya ku kivumvu na ugenda ugira amakosa wari yifata iyo kibazo kivutse buryo urifata ukagidutamo kigendera none se ubugira ngo ngiye Marita mbigenze gute ko nange biba byanani ndetse biba byakunaniye uri umugabo ukigendera none ngiye nabi kuri ikiziga ndo uhitamo gutanga bunchenche ukajya bunchenche se wundi uba wagiye uko Marita narushye none se you hold none se kuki wabona ibibazo bivutse ukagenda buri gihe kuki bibazo bibonye bigeze mu nzira nzitana ukugenda ukagera nta kintu kemuye nago ari mission y'akazi nari ngiyemo buri kugenda ari ukubonye ibibazo byabaye byakomeye ugafata icyemezo cyo kugenda se wasa kuneza abantu murasa kuza se ngo abyumve yongeye aza kugirira mu byibuze kwanza ntambwe yakujya kurara na mara kubara nk'umwavu Rewe uramugora afite akubitse. Nzamubabaza. Nzamubabaza. Ha handi. Uramugora afite uzamubabaza. Tope bera ko utatsiba. Wamba yo mahero gusa. Bumva amagambo n'ubwimo kuvuga ntabwo ari meza. Ubu aka gahinda afite ntabwo ari kubera wowe. Mbure umwana, mbure namafara ega nawe nubwo ufite imbaraga ari kugira ubwoba kuki ibibazo bivutse uhita utangira kwiba bisobanure neza ngo nubisobanure ubwoba nako nongera kivumvu ngo nubisobanure ubwoba sonde maya we hano rende wewe nyine bagiye bose barabizi kutwite oya sonumva nabitinyuka mwe babwira kandi yazagije mbere nyuma nibimenyekana ngiye gushaka uwo mupango uramugenga ngo nikarekere kukubwishyu sikomeza nikakicendera ndababwiye ko nageza nta kibazo Kumbuye. Kama kuruza. Akunini.
aha nahese uvuye kwanyu ku buje n'ubukibayo hapi kwarimutse ako kubana je gatsane nakubizi ashwe kwarimutse umva tuba hari umuntu hari ya nuko nyine ndure nari ngiye wonaje yawe uhuma yiva nasige tuye hano eh yo cha nese we cyese cyora hindutse we n'imisatsi warahindutse kugira menshi bikwege we Uyu kari nyina yandura imisatsi. Uparago akumbuka nyina nakukumbuye n'uburanye. Wa nkumbuye kurindwa gunteranya nanyo kubuja. Aya nyina buriya bakwirukanya nabishaka. Numva naragukunze nare. Wa nkunze? Eh. Ariko mikweje we. Umbuye mama Ivan cyakari mwagwamagara. Mbe mishipiri mikweje bigozi. Ndabyibaje. Umugwa tsigaye mpamagara mikweje gusa. None warakumba nefuza ko bamagara Rudoviko. Ere ry'ubushaka? Ndyo bashaka. Ako nyine ngonyibwira amakuru ya mama Ivan. Ere kana none. Mama Ivan twarimutse nyine twavuye ahandi haruguru hari aho hakurya nyine kwa tu. Bese baragurishije. Ara ego baragurishije. Baragushije. Uziko hari hari papa Ivan. Unumva? Papa Ivan? Eh uracyakiragura. Nibwira. Hari hari huko umugabo use wabo wa papa Ivan. Urani papa Ivan muto. Papa Ivan afite nako Ivan afite ba papa babiri. Babiri. Nyine ni se wabo, si wowe ntabwo uzi ikinyarwanda. Umugabo uvukana na papa wawe. Amari so wabo. Uzi ko nta makuru ufite. Narabyumvise ari kuvuga ngo ni papa wa Ivan. None ndangije numva na Kivumvuri nawe ngo eh nabyo wari uzi we Kivumvuri yaraje. Yampaye nka Kivumvuri uramuzi. Ndamuzi. Papa Ivan ni mukuru. Ndamuzi. Yaraje. Yego ma none si ubana mu nzu na murumuna we. Eh, nabyo waruzi. No, papa, papa Ivan muto. Nyine nuze karegeya. Wawe ndi nyine umugurike. Ariko shawe yari umwana mwiza nayo. Bavuye mbona Ntabwo uzi iyo bari kurwana we. Barwane nkundura. Oya genda. Nanjye eh bazanye n'undi mukozi mushya. None se muhawukura muri babiri. Yee. Nyine arukumva n'inkurugo rumwe ruri mwinge ebyiri. Urumva? Noneho uwa mukozi akorera kwa karegeya. None nkakorera Kivumvuri. Kivumvuri ya mahanisha. None se babana mu nzima kari kibazo mfite. Yee, tuba mu nzima. Karegeya se afite umukozi we kugita iki nawe ugakorera papa ikivu ugakorera Kivumvuri na mama n'umugore we. Cyane. Nase ukurukumba we nare guta mama Ivan. Akora kuruta mama Ivan n'uko none. Si we mugore uri mu rugo nyine urugo si rumwe si umugabo wabo. Ariko ni abagore babiri. Oshi. Nase nako nari nibajye kukubwira. Kagira yashatse undi mugore. Izina rya Yesu. Yashakiye muri mu nzu nyine baba. Barekiza shaho kinzobe mwana mujya gusa. Kugira amagambo. Eh? Muwe tujya gusa. Kuri nago ngemvuka gakeye. Kigore mujya gusa kiteye gutya urumva? Mhm. Cyangije nyine gifite n'imisatsi myiza gikunda kuba cyahinduye imisatsi buri kanya. Yesu uzajye basite nuko nyine utari umukozi wawe wambwiye. Mhm. None wo sasa le kigore kikanya ngakubi. Ako nanjye ntagikundaga ako none mama Ivan akambwira ngo njye nyikunda ako none ho shanga za njye ndagitonga umutima mwiza uje mukunda babana mu nzira abagore babiri nagubize umunwa yaracecetse none ho nubuje ahubwo waje tukajya ku muzi uwe yashangiye nembe kwishakira imiti irya gucira shanga cyacira ni nabonye shara cyacira nembe kwishakira imiti ndatashye ngeze zinashatse nkanje narashatse umusigaye ndumva utambwira washatse nde Shatse umugabo. Sikora ninzi ko numara kubyara tuzahita twibanira we zareba nabonye amafaranga. Eh? Narashatse nyine umugabo wange yaranjyanye. Inde. Aha ni se sumuzi. Nimwahoraga mushkwana wagira ngo ni mugenzi wawe. Ambwa kare cyagiye ngo kigikara cyangwa bisinkonje gutya. Tugendana ubu ufite ubugoryi bwinshi. Ari ntanu gajya apfa kurwana buri. Umva. Ahubwo ntago ushobotse. Cyagihongo na yutakemera. Yutakemera. None se inda mwari mwanyoraga muncu naguzane kuzayihande. Nyine wenda umwana twari kuzamurera ngene narakuyikonde. Nge nawe se tumurera. Sha ndi kwihuta nyine cyakora nzabasura. Umva nanjye nago njya guha. Umva numero cyakora za mama Ivan ko yako ndagize. Nago nzizi mu mutwe. Nta telefone ari ugira? Kuko naguze indi sim. Bambujije gutunga telefone ubu nago ntunga telefone. Narindi narimvuga ni mpembwa nzahita nyigura none wat. Kanwe. Shaka ni kwani kiri ukaboko yanjye. Nugerayo umubwire amamagare. Ubyandike neza bitaza gusibana. Nago bisibana. Karindwi. Umubwire ati uhamagare adresse muvugane. Arabakumbuye ndeka n'ubwo nanubwo nyigiye guhaha rero ngiye kugenda mite mbwira mama Ivan banzu ugiye guhaha ayi nguru nago na Ivan umva
Fahuri ko tujyane. Gimwe nago nayireka. Nago nayireka. Ariko urandi kujya guha ko mama Ivan ayibona. Ari haryo tuye nzagusura. Uzansura uzahamagaye mpakubwiye. Unsuraze umsura bibi. Kwanzi yo kugaba mama Ivan ngata nawe na Tris. Yabaye mwiza we. Nukuri. Sendas. Zanyibagirwe. Zahurire kuri telefone. Zaba ntacu. Mabuja, akundi we bamukuri ha. Mabuja, ngufite inkuru rero. Byose ragutumye rero. Eh? Ujya ngutumye guhari. Nimwe nari mbanje kugira ngo manze mubwire inkuru. I'm going to go to the house. Teresi kuno yabaye mwiza
yabaye icyukiwe undi aragiye araba ibintu mwa bibagurike. Ako se muko uwo buze abasore bose buzuye muri Kigali babakire beza wabuze uguterinda ku buryo ujye kwiruka mu kuri musaza wanjye ngo uterinda uri kubona wishimiye buno buzima ubayemo nse ari yareka nkubaze umusaza wawe ni mubi umusaza wanjye ni mwiza ako ni umukene ngareba inzu tubamo reba inzu mubamo nawe ngo uraho ngaho uradamaraje uri umugore no ni umukene ko njye narani turakundana ntabwo namukurikiye amafaranga cyane cyane ko yagiye kunterinda mbizi ko nta kintu afite none se mwari mwumvikanye ko nzaza kuba umukozi wanyu nkajya nirwa mbaraririye nkucunga nkucunga uwo mwana watwite nkanjye wamukusariye akamubaze mu by'ukuri ntushaka n'umwisengeye neza yego ko yesu nimushaka nzamwibyarira uzabyara umwisengeye neza cyangwa uzabyara umwana wawe shano kuri mu mugomani nta mwana wanyu nshaka pe iyaba byankundiraga njye mwari kumukuramo ego mana ibaza ariko umwana uzavukira muri iyi nzu nawe ibaza nyine nakuyemo inda kandi ngize amahirwe yo kuba papa wamwemera hanyuma ubuzama ajya kurara se umwana nibwo buzamutunga wewe wirirwa ugaramye hano ariko wimbwira nabi cyane ko we ntago wimubangamiye hanyuma se ibyo yakoze ntago ntekereza ko kuba ari umuzamu ejo azakora n'ibindi ntago ubuzima burangiriye ahangaha nuko ye ubumva wishimye shema urumva nyine mfite amahoro adasanzwe mu mutima wanjye bitewe n'ibihe byashize uko byari bimeze ese umva nkubaze ubayeho nk'abandi urumva ukaba mu nzu nziza umeze neza ukabyara umwana okay umwana we ndabyumva ni mwiza kuko ntawe wacu wabyaye ingagi hanyuma se nawe mbwira ubwo ubyaye umwana wawe agakwira ahantu heza akora agasirimu none ukazajya kwiga kageze nk'imyaka 10 uzumbwire ubusirimu ni ku mutima ni ku mutima ufite umutima n'ubundi w'ubugome wo kwanga abana wo kumva ko ushaka gukurira mu mitungo n'ibiki ntabwo n'ubundi ntacyo waba usirimutsemo nta kandi uko niko kuri mubwiye hanyuma uri kumva nyine wowe ufite ubukire ubuhagije ndaryama nkasinzira nkanywa amazi akangira ku nzoka ndetse nyine umba numva igihe cyarageze kugira ngo nanjye ntuze mbona rero ugenda ubwira umugabo wawe murekere kunesha umutwe uzajyuza ucana imbabura yawe urumva ibyo ryo kuvuga ngo ntambara gufite ntake ntabwo ndeka nkubaze ni wowe kuba hano ni ukuvuga ko abo bagabo b'abasirimu wabuze uyaha icyo ntabwo ari ikibazo reganye ntabwo ntwite nta mwana ugenda udushya ntabwo mwikore icyo zo nuko umuntu yigendera yaza ngo ya ngo wagiye nkaho ndi iki cyangwa umugabo wawe rero umugabo wanjye ni musaza wawe mbabara iyo message wicuruye umubwire njye w'umuntu mubaho kuko muravukana cyakozamo numva mufitiye impuhwe ntabwo ndi n'uwo musazi wowe wapi wowe natetse wowe ntuhuriye duhuriye reba ahandi nyine kuri wa muhanda w'igitaka uri kugenda ujya mu gasantere neza niho ngiye nkamubona noneho reka mbese aho rero utagira ubwenge kuko tutamufashe akaboko ngo umuzane ndamubwiye ngo aze aravuga ngo ari kwihuta ntabwo uzi ko yashatse umugabo none ikintu kibabaje njye birambabaje nyine nanjye numvaga bimbabaje kubera nari natangiye kumukunda wowe se wowe umuboyi w'umusha w'umukomba amasafuriya yo wakundana na tese siko tese najya kumukingira Ivan yigo basi ntabwo nzongera kumukunda ntuzongere yanashatse umugabo ahubwo uzi icyo nambwiye arambwiye ngo umugabo yashatse ngo ni cya gihungu cy'igikara cyajyaga kiza ngo tukibaha ahandi cya kintu kwa rundi rurerure yambwiye izina rye ngo ni ndera warani arani neza ni ryo zina mbwiye noneho ararimbwiye mpita nibuka mpita numva ko ari rya ndi wajya kuvuga mpita numva niwe ndavuga ati ese kubera icyo uwo uri inzobe warangiza ugahita ushakana nuvu ubucucu bwiwe yahise ashakana n'umuntu w'igikara nari nibagiwe ariko rero nawe reba ibintu nyine biri kuba mu rugo kubera ko Kivumvuri ari igikara wowe ukaba uri inzobe ubwo rero nanjye wasanga nyine iyo mushakanye umwe ari igikara undi ari inzobe none umuhita mugenda bikaba byara amakimbirane urarumubonye ntirumuzanye ruje rumbwira ubusa nta n'ubusa nzongera kumubona gute yampaye nimero do
Nge impamvu nakwicaje hano nkubwire ntaga ruko mpanze nta nubwo ari iki kuko umwana we ntari byo. Urumva? Ako mbabajwe n'umuntu w'umukobwa ungana gutyo, mwiza gutyo w'inzobe gutyo. None uraje uhinduka igikara, urumva? Ugenda ucupire, ucuye ku buryo noneho n'umugabo azajya kuyoberwa. Ese ubwo gutaye, urumva? Ubwo ese mane yanjye, uwatumbutse wanyu. Utumbuka iwanyu nguje kuba muri ghetto uraje uryama ku gasambi uraryama ku mata kadashinga mukurikiye umugabo ega wimbira nawe araninga ngambira araniterambera uzi wacu rimbayeho gute warubayeho gute mwarabakira ndimbayo mu buzima buri munsi y'ubu cyangwa se muri hejuru y'ubu ngubu niyo mpamvu ubuzima mbayeho mu kano kanya wagakwiye kubanza ukambaza background yanjye kugira ngo ubambaze kano kanya ubuzima mbayeho impamvu erega yabinagaragara aho kugira ngo ube mu buzima bwiza budafite amahoro urumva wazo kajyama kuri ya matora yange nsigaye njyama mu mwasinzira nk'icuro nigarango ye kubera ko ubuzi ko ari umukozi nyine wicaye ngo ari bugutekere ari bukugira ibiki ngo muramukazi ngo uzi ibingi uri gukora nabikoze inshuro zirenze izutekereza ntari bunashimwe okay noneho rero uzikira kandi noneho nabikorera mama wambyaye byibura cyangwa data kuko iwacu ntabwo ari kunkoresha ibingi noneho uri murabikorera musaza wawe n'umwisengeneza wawe wenda ngiye wundeke umwisengeneza cyakoza nyine ikintu gusabye ugende ubwire umusaza wawe muzanye mufatanye musaza wanje nge mvugana na mukuru wanje gusa okay nabyumvishe umugabo wawe urumva igitangaza cyawe umuzamu wawe urumva igitaramo cyawe ukibwire uzajye ukoropa ugire ibyo se mana yanjye ibi bibitse wa mugani uzajye ukoropa ukoropa ngo ni ngiye uzajya kugwera rero Uzimubwiye iyi mburi kunyagira kano kanya nawe ubutaya kunyaya uzabaze nawe ntabwo nagiye nenze ko naruka gutyo uzabaze ntabwo ndi igicucu gutyo uzuko ko nago seka uzabaze niyo narye imbwa narye nzungu ntabwo narye ngiyewe ntabwo ya imbwa yose warye uza hano hantu ibi nzungu ibinyarwanda njya kubuza gucira njya kubuza kurukugira ibyo kubikora uri ahantu heza umeze neza umwana azavuka ahantu heza sava ibyo ntabwo mbyanze urumva aho kuvuga ngo uzabyara umwana w'igitangaza umwana w'igitangaza azakura ameza ati ariko ari wabona twatwana urumva two mu cyaro ukuru ntushobora kumenya ko ari keza cyangwa ari kabi hasi bamye mu bari hano ubukorike bwa hano tege zero karindwi umunani muretse kugwa mu rumwa wawe ni nomero zo niwe waziguhaye niwe wazine nawe wazanditse hanga hasi niwe kumwe kamaze no kumukufi Humeka maze mvuka ko nakino wangwe cyaga yimwe nzoka. Oya nakino. Nyine zaba umwuka numve. None se ko kare yari wazengurira aka. Suni ku mwuka numve. Gena kugira ngo mukike cyangwa ko uweze. Ni mama rero ko. Ni kureba ni gatatu. Eh. Isa nkuru tuzuye. Ngendo zuye mabuja. Ndio kuvuga ngo nago nuzuye ukantu mushize muri aga bari keze. Ubundi reka ibyo mvuga se. Hmm? Unegeka ibyo mvuga. Ese ubona amafaranga wajyanye ari? Mabuja ndayabuze. Kandi narindi kumwe na Teresi nyafite pe. None se Teresi arayakwibye? Oya ni mesa niruka ubwo banza noneho Teresi asigaye atera umwaka. Ubuse koko kubera ikenyabuze. Nari nyafite mu ntoki neza neza. Ubwo ubwo ntibubunzaneho. Nsigaye mufite ubugoryi butandukanye ngo ndashaka ibyo kurya ngo mbonye ngo mujyomba rya none ngutumye guhaha amafaranga urayajugunye wo gusongera kurya ari ukumbajije njya kuyashaka kuyazanye cyangwa ujya kuzana ibyo nagutumye reka ndebe mujyomba angurize ibyo byose ni ibindi ntabwo binandebeho na gatoya nta kubana n'ingutumye guhaha mujyomba ziba mujyomba ziba kandi kuri ako ndamubonye mujyo Umba utaruka hano. Niba ushaka kuri kugenda rwose nkunere se seme ibaza ariko. Ariko sireka ngo bari. Tangiye kwimuka nange hano ari wanje. Ndumva ari kwamusaza wawe. Nganyirukana. Ntabwo nakwirukana ariko naharuka nka nahacire kana nacyo wanje. Ngabikore none. Bikore. Shareka ngubwire wowe ni wamangayikisha ubaye uzi background y'umuntu wowe ni wamangayikisha wahangayika gute se wikoreye umwana hagaha ni abayemo mana we utahuze papa ufite amafaranga utahuze mama ufite amafaranga ariko ukaba mu buzima nk'ubu wowe ni wambabaza wowe disabaje musaza wagera imba ari ibyo wowe wakarushye n'ubundi ubwo buzima bwose arahubuzi twa nabunyuragamo abureba urumva niyo mpamvu disi
niyo mpamvu nabyakiriye byose ahubwo imbabazi umukuramo byari byiza mbabazwa n'ukuntu uremerwa n'umutwaro utiko ikibazo ngiye mfite nuko nkoresha urumva ikibazo ukaza ugenda ukajya guhenwa hariya ngo ngari yane ndaza kwirwa ngumba kukira mbagira ibiki byose ndaho turinka kuburyo dukukira hanyuma uzagiye urugujya kurukana hose ahantu hose uciye uharuka ahantu hose utarese ninka guhera ubu ngubu nimparuka yuhare ku mugabo wanjye azahakorope sibyo ushaka noneho ubimuhe uhirirwe no si wowe ufite ikibazo ndagifite pe icyo kibazo uhirirwe hameze gutyo nawe tuhirirwe n'imyonzo yutaho iryamemo sibyo mu kimoteri mugiye ntabashije kubona imbaraga zo kubikuraho byubireka mugabo wanjye rugeza bikureho guteka ni gutabishoboye ariyo byubireka pe nkwaye uburenganzira Nimi shobana nzajya mbiteka wenda nanabiciye mu kandoza giza mbigaburire kandi Yesu kuko uvuga kunena nanatetse aba ko nabiciriye n'ubundi uzajya ibiryo ariko Imana ishimwe ako se wamuganye ibaze wote Can you imagine nyine wowe tuzi ibaze wote atse ibiryo ruko oya nakunza yambyikoje ibyikore yambyikoye sheri urumva nzajya nteka cyakora baramukazi baragwe bari bambwiye cyakora ko aramukazi utajya bashobora ariko ikintu gusabye Mani, uzayimfasha ujye kuko ariya banari bubone. Urumva? Sikundi urawo kuri ewe mwigize no kubura. Mwigize no kubura aho abantu bari barafite ibibazo. Tujye turaganira. Kubura bitariye no kwiruguruka ahantu hose uruka uraho ngaho ubwenge nakutwite. Sorry. Cyakora Mani kubabarira na sorry. Nari nibagiye kutwite akana nzabera anti. Wa mukobwa utashumuze kamvugisha n'ibirenze ibindi. Ehe. Okay. Cyakora uru Rwanda kubabona musaza wawe ntiyakubona ikiza no kumunyimukira ndabuze ndababara kuko nange ndumuntu kandi ndakunda nahuye na byinshi mu nzozi n'ukuri mbuzi uko mbisobanura Gusa na dise Ibara ry'uru